ubundi mwakumvise n'iz'ikinyarwanda ko nazo ziryoha, injyana ya hip hop. Zeo ari kumwe na Trump, Kid Apana afatanyije na Theo. Zeo abajama twahindutse abana, undi Samantha ni uwahiye. Ariko se mwabigurye mwe, ariko se kuko ubundi si ubwo abapasitori niba baburira amafaranga hari ubwo baba bayabakuye ku mufuka, si mwe muba mwayabariye mwayabahaye? Mbega ngaragwiza amafaranga ngo ntiwaceka ko ari ho. Ariko byowe kuki twirirwa tuvuga abakobwa ngo ni indaya, ubundi basambana n'abandi barisambanya? Apana yahimbye indirimbo yitwa Apana. Za ndirimbo se z'icyongereza iza The Boy na Diamond Platnumz wambwira ko zabanejeje gusa? Ibyo nanjye byanezeza over. Mwita Zeo fatanyije na Apana. Izi biti zifite umudundo, ino miziki rwose wa mugani bigira dunda. Kanda subscribe. Yasambanye nande? Muri ge turi mubaya. Baya ubundi ni ikintu kibi. Muri ge turi mubaya, muri ge turi mubi. Se wa mugani ni gute umuntu w'umusore abura imifungo? Imifungo n'amafaranga wakintuza. Nesari mba nkurabuye. Apana oya Apana. Hapana hoya. Hapana hoya. Sawa sawa.